Hundi, schau an. Ja, buri minota ibiri. Bose muragenda tubajyanese? Bitse gatoretse mwana. Iyo mirambo maje rwa hose turabajyana. Bose na betinze kuri Gorilla Games baze ndiye ko narya kabisa tugende. Gorilla Games ku bettinga. Bose ubwo bikorute? Biroroshye wana. Ujya kuri website yabo ukandika wayeshatu akadomo play Gorilla Games akadomo com. Biroroshye cyane. Noneho reka mbe ngutegereje. Go! Uhita ubona imikino buri munsi bashyiraho imikino. Ariko tugende niyo kuko banza wibohora. Tugende. Ya, tugende.